Mukamana we, ngwino, naguhaye inka. Waza tugasangira iki gisheke. Ahubwo kamanze nkuremo kano gapira sha, nze kukarya neza. Ngwino ngwe kuri isukari, ariko ntarayinywa. Kiryohe kute mukamana watura rero guhahira wanjye nibyo ntahayisha, wabura kuza gufata kuri isukari y'umwimerere. Mukama, ayo mazi ko yajyanye iyo jyanye. Mukama, ni ibikunkoreye. Mukama, ibi ni ibyo. Mana yanjye, kurongora nabi, kurongora nabi. Wareba ibyo umugore ankoreye, namuhaye isukari ni nzima sha. Amazi amaze kumeshesha amakariso ye ntiyamenyeho ngo ndebera. Ni ukuri kw'Imana, ibi byose ntabwo umuntu wandangiye. Yarambwiraga ngo umukobwa ni agatama, umwe ni ikirura cyambaye uruhu rw'intama. Ngo ndebera amazi amaze kumeshesha ikariso sha, ntiyamenyeho. Ariko ubu mukama, nzakugire, uri kureba ihohoterwa abagabo basigaye bagira? Si muri kureba ngo reba ujyamo? Ubu si namuhohoteye ku mugaragaro. Mukama, mukamana rwose, mukamana, mukamana, musibi nabibwira amaboko akabyumva. Ngiye muhahire, reba igisheke, narangiza amenye aho amazi amaze kumeshesha. Cyokoze mukama, uri ikigeragezo. Mukama, uri ikigeragezo, nongere mbisubire muri ikigeragezo. Reba ujya njabitse cya mukama. Mukama, sininde wakwise mukama n'ubundi? Igishegabo cy'umugore wagishegabo, hari n'isukari yanjye gikomeye, ariko ndaza kubifatira umwanzuro. Ntugire ngo ni inzu ya sosha uncumbikiyemo, ko no kurongorera mu nzu ya sobukwe. Mwa bagabo mubyumve, n'abatararongora mubyumve, kurongorwa n'umugore, kurongorwa n'umugore. Cyokoze mukama, ibi sinabyihanganira.